Yago na Godfather na Jihad n'abandi bantu bari hamwe b'udutsiko. Hari ukuntu bagiye biremamo udutsiko tumwe dushyigikira abandi. Byatangiye tubona ari nka showbiz nk'ukundi nk'uko showbiz ziriho, ariko tuza kubona ko biri kugenda bifata indi ntera, aho batangiye kuzanamo amagambo ubona aganisha ku byaha, aganisha kure amacakubiri, aganisha ku ngengabitekerezo. Yago yarahamagawe arabazwa. Yago yongera gushyira videwo hanze, videwo yarimo amagambo wumva arimo amacakubiri, aganisha ku macakubiri n'ivangura. Arabazwa, arakurikiranwa. Muri cya gihe rero ibimenyetso byegeranwaga, nibwo twagiye kumva twumva nawe aravuze ngo yarahunze. Yago ahunze rero yari agikurikiranwa, cyangwa iperereza kuri ibyo ngibyo ryari ryararangiye mwari Ahunze yaragikurikiranwa, nibyo, kuko abonye ko atangiye kubazwa ku byaha biremereye nka biriya by'ivangura yavuze, yahise agenda. Dr Yago yari akurikiranyweho ibihe byaha cyangwa aracyakurikiranweho ibihe byaha? Yago ariko nawe aravuga ati: "Ngewe mpunze agatsiko k'abantu bankoreye iyicarubozo mu gihe cy'imyaka 4." Ni nk'uko nawe afite akandi gatsiko, nta kujya wumva avuga ngo Big Energy. Itariki 14 mu kwezi kwa gatatu umwaka wa 2022, twakira ikirego cya Nyarwaya Innocent, ariwe Yago, arega Uzabakiriho Cyprien, ariwe Jihad. Niba wumva uri victime w'ikibazo runaka, Ariko ngo yagiye ataka ntimwamwumva. Gutaka ni kumwe bajya kuri social media, uretse ubutaka. Niba yarabegereye Yago, ntabwo mwabonaga ko ibi bintu mushobora kuba mwabishakira igaruriro? Kuko uretse no mu bijyanye no kugenza icyaha, mushobora no gukumira ko ibikorwa runaka bishobora kuba byageza mu cyaha. Yego. Hari urundi rutonde. Ejo bundi nakurikiranye ikiganiro cya Yago, ndakireba cyose, ariko numva yavuzemo amazina menshi. Harimo Sabe, harimo M Irene, harimo abitwa ba Rocky, harimo abo ba Jihadi, harimo ba DJ Brian. Brian na Jihad bigeze gukurikiranwaho nabo icyaha cyo, amategeko arahari, arabagarura, yego. Hari abo muragarura? Urugero naguhaye ni nk'abo ngabo bakurikiranywe ibyo byaha Yago, yego. Nta nubwo iperereza ryahagaze, birakomeza. Hanyuma Yago ati: "Narahunze." Muramugarura cyangwa ikirego murakeka? Umuntu wese uzi ko yaripositinze cyangwa yakwirakwije amafuti yavuzwe na Yago, amafoto y'urukozasoni, ndabasaba ko mubisiba guhera uyu munsi. N'uwakoze ikiganiro avuga kuri Yago agikureho, uwaripositinze amafuti yavuze ayakureho. Nutayakuraho, mu minsi mike urakurikirana, uraza gukurikirana. Utayakuraho araza gukurikirana. Ariko Dr, aho ntabwo byumvikana. Ni gute umuntu avuga ngo abantu bangenzeho imyaka 4, ngewe ukanziza ko naje kuvuga ko ibyo bintu nanjye nari mbizi? Ntabwo Yago naza atanga ikirego cy'abamugenzeho. Sinshobora kuvuga nti muri iyi industry nanjye nabaye umuhanzi, ndabizi, birimo ibyo by'amarozi, ibyo by'amashyari, nk'uko Yago yabivugaga. Ntabwo kare nijabo.